bulungi osi zotya ndi bulungi nyo seka ryongo ndashaka nange murabona ko ari nshuti yanyu ariko bya bindi by'ibitambo twahereyeho murabona yavamo igitambo kiza cyane seka ryongo saje sengo gira ngo Ni kwa mtangazaji, shaka mafaranga na mutanga Ariko wigeze gukizwa nyine ngeze banjyanikanye arira ngo nabantu bari yabura amazi wese umurajya mu maso yaragarutse hari urubuga rwa WhatsApp tubamo tuba twiganira nyine babajene amazi aho uruturi igitabo basezera yandika umukeka wibaruwa muremure cyane ngo nitandukanyije namwe ngimiyoboro ya satani murimo ngaho mugana siheza ngizotoka munywa ngo ni icyaha kibi cyane imana ya kandi ubwo busambanyi mwiberamo nasiga bahaye ubutumwa abantu bamusanze ahantu na bibiliya bamure agacupa yita mu kabari Yes, sir, neza cyane. So duhererere muri Rayon Sport ufite ubuntu. Buretse kujyana muri za Rayon zawe. Duhere muri PR we. Nyamukanda jya mu kibuga. Manuri miro shatse nabwo aya mafoto. Cyane pe. Shiko mataza wabantu katubwira Rayon Sport. Kujya muri Rayon Sport. Watwibwira. Twavuze. Idonido kuko ni ufite ndabyizeye. Ariko se. Wowe. Nibindi bishobora kuba byaba nabyo nabwo. Jaba, rega none. Aba Rayon bakeneye kubaho kuri mutangaza. Reka tuwarahawa mazuga shiraho kuri mugani si wa mugani ya pili katika kujya kuvuga ndanenga mutangazaji ndetse na Faustino turi kumwe ibintu byanyu bya confirmed Confirmed. Ati narara sinye reka tumuhereho Nonese njangaje kubwira reka duhe iminota mutangazaje uyitotore yapfiriye he ese yaba yakunze aka kanya bigeze umwanya n'uwawe mutangazaje nawe kuvugiramo mugani wawe rero nidasi wamaganye yamaganye yamaze kutwamagana na kibazo tugerere kuri confirmed nidasi manzi umenye ibya transfer ibyo mutangazaje akubwira Ushaka gukonfirma none se umuntu akubwiye ngo ndi mu biro byawe. Je umva muri bibiri. Tumukinyinje kumwibonera ni mbapo. Bya transfer mu mbwira muri 2013. Byabaye ngombwa na 14 ye na 14 preto. Byabaye ngombwa ku kiganiro nakoraga ku iradi imwe. Abashehe ndabirukana nti shehe mugende hanyegereje inkuru.
ariko ndicecekera sinavuga ngo biraba ikiganiro ndagikwedura cyarangiraga saa yine n'igice nkirangiza saa tanu ibyari transfer nari nijejwe birangira abakinnyi bigendeye amasura ya koroni abantu barayabura abandi bahinda nka mutangazaji bari bamaze gukonfirima ko transfer yarangiye witwa Omborenga rero twagiye kuri Omborenga Omborenga yo duhereho ejo twavuze ko Omborenga yasinye Omborenga ijana ku ijana yumvikanye na Lyon Sport pre-contract sibyo pre-contract ya Omborenga ivuga iki Omborenga afite umumanager w'umunyamisiri witwa Mohamed Abdullahi urumva arimo aramushakira equipe hanze azazanye bishya arimo aramushakira equipe hanze yamubwiye ati rero buretse gusinya njewe umi minsi ngiye gushaka equipe nibyanga iyo equipe uwumva ushaka mwumvikane ntabwo ari police police Omborenga yamuhamagaye ku mugoroba yicara Kacyiru sibyo iramubura bahamagara mukuru we Abuba batse Omborenga gatanga kutwitaba Omborenga arabihurira polisi na Omborenga ntacyagezweho Omborenga na Lyon Sport amafaranga yamuhaga yaragendeye baremeranyije bihagaze biti bihagaze ko Omborenga azasinya miliyoni 25 muri Lyon Sport na miliyoni imwe y'umushahara urumva icyo polisi hari icyo bita umukobanyi rondas umukobanyi n'ukorite umukobanyi umuntu gukoba n'ukunegura kapunyega ehe urabisobanuye neza ikipe yitwa APR Football Club iraseka yarabwiye polisi ati seko tureke uyu mukinyi mwiza ko mutagura urumva ko mutari ku isoko mutagura ati Lyon Sport ikipe ijya guteranya amafaranga irabari iba ry'umukinnyi ariko ubwo urumva baserezanya kwa kundi ko abantu bamwarabanye rero ndasi nk'uko nanjye nakubwira ati bagutwaye umugore ureba ariko nyine muri realite n'ubundi APR ntabwo yakwishimira ko ajya muri realite nyine yo APR ubushobozi bw'ishuka baza ubushobozi bw'APR ibyagenze Omborenga yasinye cyangwa ntiyasinye gato Omborenga wivumba yo wengewe ariko se urasaba gusinya mwavuze mu mutwe cyangwa ntiyasinye pre-contract pre-contract ni ibintu bisanzwe bibaho rero nida umuntu udukurikiye abakeneye kumenya ido nida icyo abarundi biti Omborenga ibyo nibyo biganisha ku gusinya dukore ikiganiro ngo Omborenga ngo suwareyo duce dore yamutakaje ejo yasinya ibyo biganisha ku gusinya kumva nuko menya ngo umukenyi yasi oya none se rero nida ibyo biganisha ejo se garanya ejo nayo ikinira ejo nayo ikinira ejo nayo ikinira ejo nayo ikinira ibyo byavuze ngo byanyuze igikondo rero nida iyo ugiye kuri Daily Mail iyo ugiye kuri Daily Mail usoma title gusugaye turekera n'icyo mvuga ibyo kuri muri yijamye mu ariko tayi sibanza baravuga bati runaka has signed 3 years mutangazaji cyatubwira natubwira ko baganiye uyu munsi ko bibwiye ko bashaka runaka bari baganiye buri munsi ngo orise muri Arsenal orise muri Chelsea orise muri Man U bari kwandika buri munsi ntabwo turi kubisoma nyine turabisoma tukamenya uko bimeze ariko bibyo biganisha ku gusinya nibyo bibiganisha nibyo ibiganiro abagarira hose nawe ugiye gutereta ubagarira hose nge wise yaranyireje nyo kwirenza se byahisa bisa byakora ikiganiro isa n'umufana isa n'umufana abikurikiranira hafi abikurikiranira hafi ni umunyamakuru gerahariya mu biryo ndaza ndaza mukanya ndaza mukanya isa aranzi isa aranzi kuva twakorana isa twabanye magaju dukorana amadiru aranzi urabizigisambo gukinira ku kibuga menyine wereka reka kangwa n'amagambo yo mu biryo rwe kangwa n'amagambo yawe leo ni dasi nave kuri tv nava kuri tv urajye kuryongora mu biryo rwe tumbire n'ibintu byo mu biryo rwe bireke utu tuhuha twanyu mugenda mubeshya abantu abariyo bakicaginga ngo umuntu yasinye bari bazi ko ngo ejo azanayikinira none se igikenewe ni iki Omborenga yumvikanye na Lyon Sport ategereje ko manager we abone ekipe ngo yitwa nde yitwa Mohamed Abdullahi umunyamisiri umbwire mwereke na contact na chat ze za Lyon Sport bumvikanye ijyari nuko andi ma ekipe yo bidashoboka yumvikanye na Rayo ategeje agent we wakomanga kuri Omborenga tubwire rata mutangazaje nina tayafashe ngo si yewe wayakomanga sibyo urumva na Vipers yaje
ngaho n'urese kubwira none ubwo mu byo kuvuga ngo nayo mukanye oya rega rero ni banyine ndabicubwira waratubwira impande zose n'ese uragira ngavuga ibyo abareyo bashaka se ariko sinyo hari giye uvamo hano ahubwo yashaka kwangwa ari giye uvamo ugenda ku bantu ibyo ni ibyo wowe wiga umwuga w'itangazamo kuntu wowe wiganye n'abaturage urumaze amakuru oya ubaha amakuru niga umwuga w'itangazamo ntago nizemo kubeshya abaturage ariko babwira n'ibivugwa bivugwa ubivugwa usenyishi ugomba kuva muvuze biravugwa nyine none se abantu batanze kandidatire bose ni kwameje ko bazaba prezida ariko se twavuyemo oya abantu batanze kandidatire bose ni kwa prezida oya ubusa Leonida ujya wicara ukavuga ngo iyi match ngamavubi ndabona tutari buyitsinde wenda kayitsinda cyangwa se iyi match amavubi ariko twavuze gute ashaka amajwi turashaka rimwe twatangana ngo bagerage turashaka rimwe ati naryo kuri bonanira guri rwose rese cyakubise Zimbabwe yanganze oya nukagira ngo bafana wenda kuri umufana ni wowe umufana rero ngo amakuru ngo uremeza ngo yewe reka nkubwire niba ejo waravuze uti Ombolenga yasinye uyu munsi uti ntiyasinye ubwumva se bitabaye ikibazo tujye tuvuga kandi nkubwire kumwumvikanye bureho sporo ku bwabo mutangaza muhediro ya Mbappe Mbappe mu myaka yashize abantu bavuga ngo agiye muri Real byavuzwe kugeza ku munota wa nyuma Paris Saint-Germain yongera mutwara ibyo se ni muri byaba niko bigenda ariko igihe cyo ako se na mwari rugero rwa Robinho Robinho yaje gusinya cyane William William yarari kwa Tottenham Hazard byarabaye imeshi benshi cyane none se cyo vuye twaye abantu kwa hotel ariko bapapa cyo vuye twaye abantu kwa hotel byageze banze ko twumva kuri ndashaka kumvuga ko ariko se kirashaka ibyawe bivuge none rega mureke yuvuga ibyo se cyo vuga ibyo oya mucheke mucheke asenyo hari cyo bita oya mureke avuga hari cyo bita mu cyongereza turi nabisoma nkuko mwarimo nabikomojeho transfer hari cyo bita deal done cyangwa se deal done iyo bze nta kibazo dandiza birasobanutse ni deal nyine yamaze kujya mu bikorwa hari cyo bita deal done iya Ombolenga ntago ari deal done nge nicyo nshaka kugira ngo twemeye ni deal done cyangwa ni mwereke ibinyamakuru by'uburayi maze gudekora twakoresheje ikinyarwanda kandi nibyo mutangaza ryari kudusubira bumvikanye bari muri process oya hari cyo twita personal terms muri transfer maze kuje twaravuze tuti hari cyo twita verbal agreement ibintu bisanzwe verbal agreement ibaho umuntu atarasinya transfer ni ubwambere zipfuye transfer ni ibintu bisanzwe oya nyine byaravuzwe nacyo reka duhumanya mutangaza ajya duhidu yapfa oya niko niba ashaka kugivugira bivuge burya uzi umuntu uvuga deal done ni ikipe iyo yashyize hanze ngo yakore yashyize hanze komeza none niwatubwiye ngo Juve naragiye muri police ubu se yagiye ahubwo tubwire ukuntu bimeze watubwiye amafaranga Rayon Sport iyo ageze kuri konti oya arahari nkapera uvuze ko umukinnyi ntuza witwa Arsene wamanze kumubona mu myitozo ya ape wenda ape rishobora kumukoresha match ejo ukamubwira ati ndakwirukanye nuko yigeze kuzana witwa Spiriye muvanye Sunrise n'ubyibuka nonda ndabyibuka ntiyamwirukanye yayigiyemo rwose urumva ibyo bibaho urumva na ape rishobora guca amasezerano yawe itaraguha amafaranga sibyo nk'umukarwa w'umuhagiri turabivugaho ibyo bya polisi nawe urumva ibintu byitwa umukinnyi birangira mpaka ari uko afite inote mu ikofi rwose cyo turi cyo tukiri ku rizere t'ikipe ifite nayo muri dokima zayo cyo turakemera urumva yasinye eske Ombolenga afite rizere ta yape arajya kuyaka nayo afite none dari yajya kuyaka simbi nayo ariko asoje amasezerano ashobora kugira asoje amasezerano yakorekana kontara ye bakaganira nabo urumva bakavuga ati turabigaragara ko kontara irangije sibyo ibyo bakayisoma bakamusinyisha ngo yategenduza ne rizileta amafaranga tuyuzuze sibyo ibyo bibaho nayo mpamvu polisi apereye kwenaga wetse mwebwe
ikipe igirimo yateranya amafaranga mukarirwa kugana n'umukino akuri abedi yarabaserereje urabyibuka ajiba yizabwa ati akuse umukino bavuga ngo abeda pe rimo kudusereza ngo kwanire guteranya we wamugura ngiye ubwanya yange nayakora mufuka amugura ahita polisi tero kora 40 urabyibuka rondas rero aka kanya nkubwira omborenga yanze kwitaba abantu ba polisi ejo baramwinginze ko bamubonane nawe baramubura omborenga yumvikanye na Leo miliyoni 25 mushara miliyoni abemera ko natajya hanze nta yindi kipe azakinira anabemera ko ino match yo muri weekend ayikina ibyahinduka byindi byaba ari ubuzima bwa omborenga sibyo iyi match nanjye ndagarukira Leo Nidas ibyahinduka ndavuze ngo ibyahinduka byaba ari omborenga kugite oya abarejeje kurikira omborenga yabemereye ko abakinira na minimero 25 yabwiye ati muwe muyibika ntagira undi yamba amafaranga yo ntayo ntiyayafashe na a yabwiye ati nzasinya aruko byanze byanze urumva uwo ntabwo bari byamutanga zaje bitari mu murongo ibintu byumvikana oya gihe cyo nshaka kuvuga urumva abariyo ntabwo bamufata nk'umukinnyi wa Rayon Sports ntabwo ari umukinnyi wa Rayon Sports jana kwisha kuko ntabwo arasinya ni ikipe niramwereka ni mirongo icyo mwicumi amahirwe yuko yaba umukinnyi wayo cyangwa zaje atubwira twemera barumvikanye kandi muri transfer ibyo bibaho na Mbappe yumvikanaga na Perez bikarangira icyo ndakemera Qatar igarutse ikamuha amafaranga umukinnyi arisubira rwose icyo ndakemera yone nabwo ndabona ubutumwa bwawe ngibyo ibya Omborenga twagerero kuri witwa Hajiri ntabwo ibyanuza ngewe mbyinjiramo ibyitwa Kritia sibyo agarasireyo Kritia mwihorere ibya Kritia n'abareyo ntabaraje nshimwe ntanuga baraje nshimwe cyane ni muhajiri na Omborenga muhajiri rero nawe nimero 10 ndateguye ku munsi tujya kufata kwakira amavubi ari kwa kangahe kwa gatatu nimugoroba ari kwa gatatu twagiye kwakira amavubi muhagire agiye abona n'ubuyobozi bwa Rayon Sports butarimo Jean Fidel Leonidas mushuti wawe yaravuze ati uwo muntu agiye nicara nawe tuvika n'ibintu mwamutsindiriye ni umutsindano ndabyemeye mubuganirize ibyo mwumvikana mubishyire mu bikorwa Jean Fidel acaho mushuti wawe Jean Baptiste Kayiranga aravuga ati uyu ni umuhungu wanjye yamuvanye igisenyi muzana muri Kiyovu ngenda mukomvika ati muhaji urumva amasaha yageze nikabona muhaji urumva amasaha yageze aho ngaho yasanze Batiste agiye bumvikana n'abari bahari barimo namenye muhaji yaje kongwe Leonida yaje nka kongwe ubwo ati Rayon Sports muranyinginga jyewe urumva ati talenti miliyoni umwaka umwe urumva abariyo baragerageza mbwa ati kenze miliyo wazifashe mbwana muhajiri umwaka umwe baragerageje bahera kuri 10, 12 umwaka umwe bageza kuri kenze aravuga ati mugende muyashake ariko ngo agatima ngo yabwiye umuntu avuga ati bije 25 umwaka umwe nabusinye urumva abari baripanga ejo urumva baravuga ati jukuze 20 arasinya tu urumva baripanga bose baricara Jean Fidel bamushyiraho pressure ngo tumwuzurize vene Jean Fidel ubwo ari ko umukinnyi nazo kuzikwepa urumva akaduteranya n'abandi abashishi bikanye bareye abandi bamaze kumva ko abantu bemeye vene bumva ko bimeze nko byumvikanye bishyira gutangaza makuru bati vene vene abantu nabo bara breaking baratangaza ati yasinye yasinye urumva ariko izo bari bamaze kuzumvikana ari bamaze kubgwabo muri table muhajiri atabisa ari bo bwa bumva kaza kuzemera muhajiri n'abantu umwe na nubu nakwereka telefone yanjye abapolisi turacyavugana barambwira ati yarasinye oya nanjye polisi na mu gitondo rwose nabikubwiye naho ndase urabikubwiye kandi abakinnyi b'abanyarwanda byanashoboka ngiye burya sinjya minyuro agiye kuganira rero na mwubwiza ukuri polisi iravuga ati muhajiri yaradusinyiye afite nareyo umenya ati arayisinyira rero nyine nabyo nyine ngiye kubikubwira ibyo nyine mutangaza ngiye kukubwira muhajiri rero kumugoroba polisi akomunike polisi iri kumwe communication ya muhajiri na polisi iri ijana ku ijana muhajiri yababwiye ko arwaye iyo mpamvu atatanye imyitozo utamubonye arwaye malariya yari afite n'ibisebe ku munwa turi kumwe rwose urumva arataha muhajiri ejo yandika muri groupe mu gitondo aravuga ati sinza muri munitize nakize ariko ndajya gukinira ikipe yacu Brezil turimo muhajiri icara mu rugwe hari n'umunyamakuru wagiye kumureba bakorana ikiganiro
abonye grafike za Rayon Sports sotse nambaza ati muhaji wose nyimuri barabaseka ruga ati naye biciye amafaranga tuvugana ariko nakintu nige nigeze nsinyira muri Rayon Sports urumva nubu muri iki gitondo usho usanga muhaji ni myitoza police ne baratangira ko mvuye mbaza amakuru avuga ko ashobora kuzatangira kuwa mbere nyine ngo ashako yabasabye urugo ruhushya urumva muhajiri polisi iramutegereje urumva ikintu numvishe polisi bo batari mu kwemera polisi igwa cheque ikaguhita ariki uzayibikuriza ndonza siko bigenda byayo niko bimeze ashobora kuba muhajiri avuga ati ni nka pre contract ubwo kumugoroba muhajiri yavuye mu kibuga danza kwa kundi baganira Brazil abamaze guserebura bajya kuyakira Rayon Sports ibyamya amajanja iri kumwe na mukuru we nawe Haruna nuko baciye kuri abubu cyangwa Haruna niyo nzima Haruna niyo nzima Haruna niyo nzima arimo arabwira muhajiri mu bintu kina nabyo gusubira muri police egare umwaka utahuzamaruka za Musanze na za Etincelles Haruna arifuza ko muhajiri ajya muri re arambwira ati subira ku itara ikipe y'igihugu ngiye guhamagare wicare mu ikipe y'igihugu witwa depute ati ibyo wasinyiye wambwiye wariza amasezerano ya barabagabura amasezerano ahari itsezerano ati promesse ndagushaka kugira umuntu aramamagaye ngo bagire inama tujye inama twemeranye amafaranga miliyoni 30 mu myaka 2 ndabwira ati nta kibazo nasinye urabizi rwo ndasi umujyanama we aho uracya nyamagana Oya rwo turi kumwe kwazera. Yacururutse. Uko inkuru ya muhajiri iri kuyimanura nange niko nyifite rwose. Niko nyifite. Muhajiri rero ku mugoro bayicanye n'abariyo. Abariyo bashiramo push ni yarazi ibyo bya 20 urumva barapushinga bari binjiye muri police igira abantu babandi batanga makuru. Inside ya police irasohoka cyane. Ibintu byose bya police bakoranye byose barabifite. Detaye yose yise yo nakugira ngo yagineka muri police akantu kose detaye kuyindi Rayon Sports yaje kubwira muhajiri turagukubita miliyoni 18 umwaka umwe n'agashahara keza muhajiri garamfura mbwa ati none se baguhaye angahe 33 none se urumva zikubye kabiri kandi ushaka gusubira kuri fixe zawe hajati madamu nagabyemera madamu arambwira ati sinshaka ibya bindi byumvira ngo ni mwayembe igihe ibyo bintu njye byumva mu pira baba nta byo mu pira zingo ariko ngo ajye yumva abanyamakuru bavuga ngo ikipe ni hembe amazi amezi atatu amezi abiri yange ndayashaka yukorera atawa mwene wo macyaza yo kuntega iminsi n'amezi yo kunyicisha inzara wambwiye ko ukora bambwira ngo uzahemba ku itariki 55 ibyo bindi sishaka ntabwo nshaka umwana wanjye kazabura minivare cyangwa iki ariko ni numva ntazi ibyo umupira nyine none se igihe azareka gukina nibiza nk'umwe wandi ku kazi none se naba adahembwa kandi asegaje imyaka n'itanu bose bari ibibazo bose uko nk'uko bizogendaze kwadasigaje itanu bambwiye amateka ngo y'umugore wa mbere witwaga Newa Hassan Barafite ikigore cyiza cy'imyaka. Ewa Hassan wari mugufi ariko kari kaza umupira. Kateraga ku France. Katsindaga igitego. Umugore ngo yabaga yitwaje ibitenge bya bindi bya Denis. Ibitenge ngura. Uko agera muri kibuye. Uko amanuka. Agenda shonga. Uzamfurashe. Icyo kigore cy'ikiyobe nacyo kivuga. Kimukanga. Buri nta kintu. Wa munywanyi wawe ikeroso. Ubinyamirambo utoza. N'umuzi w'icyanwa cyiza wakinye muri Pierre na Zebure. Ni ku mugore we abatera nkunga babaga bari benshi mu rugo bacacana bageze baramumwiba yigira iduba ejo bundi yumva umugabo we yapfuye gaseruka we ngo se ko byari bimeze oya bareka hafi uwo mugore we rero uwo mushuti wa muhajiri amenye ko imyaka n'ubundi ntisigaye uwo muhajiri rero yahasanze no Batista aramwigisha mwereka uburyo yamugejeje muhajiri uburyo yabanye urumva uburyo se nari nzi ko batisa amanuka na ninuza ibutare ibutare umanuka muri mukura uburyo ngo niwe umanuka ahubwo bahita bamwirukana kuko araza niko byagenze urumva umuhungu we aramuka ebana ngo umusaze mukubise ingingo zose muhajiri zari tarani zibiveni ziva kuri veni zimanuka 10 yumva ashaka reyo
abareyo baravuga ati umushahara wa polisi turawuzi nushaka tukubwire na kontara tuyikwereke ni imwe n'igice nta kindi uvuga aba na score ngo yari yahagurutse yari yahicaye muhajiri yahavuye yumvikanye na Rio urumva kuyisinyira igisigaye ni muhajiri ubwe shekere irakozwe ivuye muri score wavugaga yakozwe na kontara yakozwe igisigaye ni muhajiri kujya kumvikana na grand frère député ngo bica amate uko bakwica amategeko na Haruna kugira ngo pushing ariko ntabwo ari ukwica amategeko niyo mpamvu avuga ngo arasubiza sheke ya polisi kontarose nurese kontaro uwitwa ntuzanze utanga ntabwo yari yari miliyoni ebyiri niyo yari yayisinye akeneye ikipe ashaka birakomeza yanike ntabwo yayisinye ikipe oya rero nimusinyishe zaruburane amasezerano sezitaratangira oya nimusinyishe zaruburane nacyo nuse yari yatangira gukina hari mushahara wabo yari yarya ntawe amasezerano ntabwo yaratangira nta n'imyitozo aratangira oya biterwa n'icyo amasezerano basinyanye avuga nyine bibaga atangira kubahirizwa yafashe amafaranga umurimo utangiye neza ari gukora amasezerano atangira kubahirizwa ufashe amafaranga none nturayafata nurezi kubanza utanga bose hanyuma igihe twahanye se ngewe cyarenze nyine ntabwo cyarenze ariko nanjye ndayashishije agiye kweterwa n'inyungu zanjye agiye kukurega byawe ariko ashoboye ashobora no gufata amafaranga y'umurimo ibyo ni iby'umurimo mu rwego rw'umurimo wamurega ukamutsinda ariko mu rwego rw'umupira ntabwo byemerwa urabizi mu rwego rw'umupira ariko bari umukinnyi ngira twibukiranye ko polisi ari ifite kumuhariri zireta nyine ririzireta bazasoma kontara yari yararangiye kontara yari yararangiye ariko asinya indi asinya indi yafashe amafaranga oya ariko nta nyine banza nyine yafashe amafaranga reka tuvuge urubura nawe ni kamarade kamarade n'umunyamukuru reka twihe nk'urugero usinya amasezerano urayasinya rwose uremeye ntegereza amafaranga bavuze ko amafaranga uzayafata ku cyumweru uretse ko amafaranga usinyira ko uzayafata ku cyumweru shekere mbisinyaho ko amafaranga uzayafata ku cyumweru ni gute utahaga kwa gatandatu wahita ujya gusinya ngo ubundi akenshi jya kugurisha iriya nzu yawe sibyo baguhe umubwire ati tugiye muri procedure ya banki twemeje amasezerano ngo turayasinye banki irakubwiye ngo tuzamuha amafaranga uyu munsi uyu n'uyu haje umukire ahise akongerera amafaranga mu ngingo birimo byashoboka ariko ni ukuvuga ngo murasinya ukavuga uti haramutse haje ibi ni ibigurishwa n'igitoki muhajiri na polisi haramutse haje ni ekipe mu byo twumvikanye igatanga ibi urumva ku nzu bishobora kuba byatandukanye n'umukinnyi ntabwo niba ari polisi na muhajiri n'umukinnyi polisi nizana amafaranga noneho yishyure muhajiri ayikinire ni uko nta masezerano nuko ayo masezerano yabo tutayafite none se nakoresheje ubundi cyane harimo ngo polisi yatwaye umukinnyi wa kuba najya mu yindi ekipi polisi y'umukinnyi wa mbere wayitwaye ubu birashoboka we niyo mukinnyi wa mbere wayitwaye ntabwo tuzi amasezerano uko yanditse nyine none ariko n'ubwa mbere zaba yatwaye umukinnyi niba yafashe sheke ya polisi akemera agasinya kontara kandi bikandikwa ko wenda amafaranga azayafata ku itariki wenda reka tuvuge 10 mirongo itatu wenda zo kwa gatandatu kugira ngo azahite ahembwa kwa karindwi bikaba byanditse ko azayafata akaba yarabyiyemereye ko azayafata akemera gusinya kontaro polisi nta icya mbere mu masezerano basinyanye ntacyo yishe turabyemeranya ko ntacyo yishe iyo nta kinini mu kwica muri kontaro ahubwo muhajiri naramuka yisheje niwe uzaba wishe amasezerano ariko nanone mu mupira ko yakwemererwa kujya mu yindi kipe bifungiye ngo aba yayishe mu mupira ikivugwa ni kashi diregiti n'amasezerano tutazajya mu bijyanye n'ibya peri kopu umuntu ubashatse amutwara sezi itaratangira ariko sezi itaratangira umuntu agiye kukurega yabuze sezi itaratangira n'igihe mwahanye bitaragira ibya muhajiri rero ni ibyo ngibyo amasezerano bayumvikanye urumva ibisigaye ni depite na Haruna kugira ngo bose bacocorane depite arimo aravuga ati mutaneza ibibazo ni njye yamubwiye ati sinya oya ni uko umutezi wese wagize ngo byagarukiraho ntibabizi nawe rero ndabona kujya birirwa bacakira za modoka bizinesi none se byaba bihuriye mu kibuga cy'umuhanda nibyo twacumbitse hanyuma kiyovu siporo bimeze bite Leonida hari akanunu se mu rucaca urucaca narwo ngo rumaze iminsi rucecetse
bitewe nuko umuyobozi araje araje ngo miliyoni gazi aravuga ko ngo umuyobozi wayo agiye kuza yishyura yishyura magana kato yange giye yiberega nyine toya uretinyisha guhera iki mamagara umuntu ariko ngo agiye kuza niho ibya Kiyovu Sport biri bisobanuke Leonidas avuye muri fundraising sibyo yamanukanye igifurumba na polisi ubu ngubu ngo miliyoni 40 yabwiye ati murazongira urumva nareyo yikojejeyo ngo yabwiye ati nitubura mwagiri badukubita n'ikiboko ariko ariko birekesha kuwa mbere bizaba ari nduru nari ngiye kuvuga amabanga ya mukeba urashaka kunyiba ronda ejo uzabanza urumva bagutse byoroshye.